Kristo akuzwa abavandimwe ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri buri mwaka duhimbaza umunsi mukuru wa Nyagasani Yezu aturwa Imana mu ngoro y'i Yerusalemu. Ni umunsi mukuru ukomeye kuko mu mihango ya Kiyahudi kuri uwo munsi wa 40 nyuma y'ivuka ry'umwana w'imfura y'umuhungu yagomba kugaragaza ko yiguriye Imana koko birushanya nyine kwa kundi inkomoko y'ibyo ngibyo nuko igihe Imana ikuruhuka bwayo mu gihugu cya Misiri abana b'imfura bose bo mu Misiri bakicwa ikarengera abana b'imfura bo mu Abanyayisiraheli yahise ababwira ati abo bana b'imfura bose ni igihe bagomba kwegurirwa niyo mpamvu bagomba ari gutanga n'ituro bakaba bagomba kuza kumwereka Nyagasani noneho bakumva nyine ko nguwo nyine ari itura hari bahaye Imana ku buryo buhoraho. Ni n'umunsi rero guhera mu gihe cya Papa Yohani Pawulo wa kabiri duhimbaza kwiyegurira Imana, guhimbaza abihaye Imana, abasiga byose bakiyemeza kubaho mu busugi, mu bukene no mu kumvira, basenga ubutitsa, mu by'ukuri baratuwe Imana mu ngoro yayo. Muri bo hakaba rero abeshwaho no gusenga gusa, bari aba mu bigo bifunze bahora basabira isi, abo nabo uyu munsi ku byo bw'umwihariko n'uwabo, kuko nyine biba bigaragaza rwose ko baretse byose maze ubuzima bwabo baburekurira Imana. Turahimbaza kandi nyine muri urwo rwego uburyo natwe yewe nawe twese buriya tugomba kwegura ubuzima bwacu Imana, kuko mu by'ukuri niyo byose bikomokaho. Twite kandi niwe tuganaho, tugana ku Mana. Twitegereze Yezu rero kuko ibiri kumubaho bigenda bishushanya mu by'ukuri bigomba kutubaho natwe mu gihe tuba twiyemeje ko kwirekurira Imana mu byo dukora. Amasomo adufasha gucengera ayo mabanga ya mbere mu gitabo cya Warani cya Abaheburayo mu mwaka wa 12:18 hari Zaburi ya 23 iratubwira ko ari Nyagasani umwami w'ijuru n'isi amarembo yose agomba gufungurirwa kugira ngo yinjire dufungurire. Yezu yinageze i Yerusalemu nk'umwami w'ijuru n'isi, amarembo yose agomba gufungwa kugira ngo amureke yinjire. Hanyuma ivanjiri ni yaruka umutwe wa kabiri ukwezwa mu 40. Ivanjiri niyo nyine ruka niyo nyine utubwira ibyabaye mu by'ukuri bikurikiye neza. Uhitabona ko aho kuba amateka nyakuri uko amateka yagenze cyangwa uko yabaye, ari kutubwira ahubwo ni nk'urupapuro rwa teolojiya. Ni ukutubwira uko Nyagasani Yezu yatangiye ubuzima bwe yiyemeza kumvira amategeko yose y'umuryango wa Isirayeli. Bigarutswemo gatatu kose muri iyi vanjiri batubwira ko Yezu, ababyeyi ba Yezu babikoze kugira ngo barangize imihango ya Kiyahudi bumvire batyo amategeko y'umuryango wa Isirayeli. Munaherutse kumbaza atari ku buyizi yaza kuba ari muri iyi si yari kubahiriza amategeko ya coronavirus, ndavuga nti cyane rwose. Umuntagira ubuzima bw'ubuzima bwa Yezu ya iby'abantu byose yabyinjiyemo uko ari, afite gahunda yo kugira ngo agenda bitagatifuza, agenda bihindura, agenda bihumugisha, ariko yiyemeza gutangira kuri zero yumvira byose. Nyamara n'ubwo bwose yagiye gutyo yajyanywe gutyo n'ababyeyi be, birumvikana ko ntacyo basukuraga ya Bikira Mariya aba Yezu. Yezu ni Imana Bikira Mariya utasemanga icyaha, ariko bagomba kumvira amategeko kubera ko nyine icyo baze ikibazo Yezu muri isi ni ukugira ngo atugobotore ku mategeko, ariko abanje kwakira ubuzima bwose nk'ubwacu. Hari rero ibintu bibiri bihita byigaragaza. Arinjira mu ngoro cyangwa arinjizwa mu ngoro hagahita hagaragara uriya musaza Simeoni ngo wuzuye Roho Mutagatifu. Hakaba n'undi muhanuzi kazi nawe anawe kwa fano we nawe wuzuye Roho Mutagatifu. Igikorwa cya Roho Mutagatifu cyatangiye guhera Yezu Kristo asamwa, ndavuga mu buzima bwa Nyagasani Yezu Kristo, niwe ugumya kugenda kisobanurira abantu. Bikira Mariya ntacyo avuga, ariko iyo bibaye ngombwa Roho Mutagatifu amenyesha abantu Yezu wari we.
uvanga Musa Simeoni amagambo ari buvuge yose araza kuba ari amagambo y'ubuhanuzi kubera ko mu byukuri nyine Roho Mutagatifu uri kumuvugiramo ana nawe mu isengesho rye arabewe na Roho Mutagatifu naba ari isengesho navuga ati rihumetswe na Roho Mutagatifu ntabwo yakirwa Yesu ntiyakirwa n'abahereza bitambo ni ikintu gikomeye cyane ntiyakirwa n'abahereza bitambo kuko biragaragara ko ana ntabwo ari umuhereza bitambo ntibishoboka nyine ariko n'uyu musaza Simoni umuhereza bitambo yiviri wazi Yerusalemu aje kwakira gusa kuko aje kwisezerana Yesu biratwibutsa none ko akigera muri iyi si abitwagabe nibo batamwakiriye akakirwa n'abaciye bugufi abahereza bitambo abihaye Imana ni somo nyagasana ashaka kuduha byo kuduhamagarira kutubwira ati nyabune noneho ebwe nimunyakiri mutaza kuba nka bariya batanyakiriye cyangwa se batamenye ko ari njyewe uje mu ngoro yanjye kandi niko byagenze kuko uretse ntibatubwira ibyakurikira tubasa ko uri umusaza n'uri ya mubyeyi barangije gahunda zabo barigendera abari bari mu ngoro y'Imana babatambyi n'abahereza bitambo birabaje kuba atari bo bashoboye kumenya ko nyagasani Yesu yaje nize muri gitangaza cyabaye bari gutse gitambo cya misirurude noneho misebwe n'umwepiskopi hahe na padiri benshi wafataga amafoto aza kugaragaza ko mu gihe cyo muri consecration isakramento bashyize sakramento umubiri wa Kristo kuri patene kuri karya gasahani baterekaho noneho ostirongera irizamura igera kuri santimetero nka 20 irangije irongera isubira mu mwanya wayo noneho ubwo hariho ikintu bakavuga ati abafotora bayibonye ariko bera ntibyagutangaza ubonye abayoboraga igitambo batayibonye kubera ko bisubiraga mu magambo gusa uko yanditse cyangwa mu bafashe umutwe ariko batari gutekereza ku byo bari gukora ubu ni umutego ukomeye wo kumenyerana n'Imana cyangwa kumenyera Imana bigatuma udashobora kongera kubona ibitangaza Imana ishobora gukora abatamenyereye Imana nibo bonyine bashobora kubona ko Imana yacu ari Imana ikora ibitangaza rero hari amagambo rero bagiye kubwirwa Yesu agaragaye inako ari koko nk'umukiza agaragaye nk'umwami agaragaye nk'umucunguzi agaragaye kandi nk'umwami utari wa Isiraeli gusa abo nk'umwami w'isi yose niyo mpamvu amagambo agirwa na Simeoni ari amagambo afungura amarembo ku isi hose ibyo rero biratureba kuko batubwira ngo uyu muntu hari umuntu w'intungane kandi akaba n'umuntu wubaha Imana uwo ni Simeoni abubaha Imana bakaba n'intungane nibo bonyine bashobora kubona ko Yesu aje abagana naho abatubaha Imana cyane ntihabe n'intungane nyine bibiri bita ko ari abahemu abo ntibashobora kubona Imana uko ameze nk'impumyi ibiri tubwira kandi ko ngo umusaza yari ategereje ugukizwa cyangwa se ugutabarwa kwa Isirayeli hari abantu benshi muri iyi si hari abantu benshi mu mahanga anyuranye bategereje ugutabarwa ikibazo ariko nuko bashobora gutegereza ugutabarwa bakabitegereza ku buryo bavuga bati Imana nidutabare twiganzure abatugirana twiganzure abadukunda nuko Isirayeli itegereje ariko Simeoni agaragaje ko uwari utegerejwe mu by'uko ari umukiza ugomba kuza kugobotora Isirayeli mu bucakara butari byanze bikunze ubwo muri isi gusa ahubwo cyane cyane ubucakara bw'icyaha butuma umuntu asa guhinduka imbohe Yesu rero ugaragaje nk'aho ari we umwami w'amahanga yose akaba n'urumuri rw'isi ni nawe nyine uyu munsi uri kunyereka uri kukwiyereka
akubwira ngo nyakira nje ndi umwana nkuzaniye umugisha izo nta yakeneye guhanagurwa muri we oya ariko uwimeje kumwakira mu biganza bye mu buzima bwe mu mutima we igihe agasana mu umugisha kandi akamutegurira nyine kubona rya kuzo rya Isirayeli nina cya hari imibare nyine isobanura anao kwa Fanueli imyaka 84 kuba 7 gukuba 12 7 ni cyuzuye ni gitunganye 12 ni umuryango w'Imana Isirayeli cyangwa sisi yose ikabyumvikana no kwa Yesu nyine aje kubohora isi yose iyo ngo yiyicyaha uyu munsi rero tumusabe kugira ngo natwe twinjire ho ko muri iryo kuzo nyagasani Yesu Kristo agaragaza uyu munsi tumusabe natwe kuba abantu beza b'Imana uyu munsi tumusabe dusabira cyane cyane abiyeguriye Imana kugira ngo bakomere ku ntego y'ibyo basezeraniye Imana noneho bahinduka ituro koko rinyura Imana igihe n'imburagihe Imana ibaho umugisha.